Muvandimwe aribaza ati ese biremewe ko umuntu yashyiramo ekuteri mu matwi agasari yumviriza umusomyi uri gusoma Korani nta kibazo? Ibi ntabwo byemewe mu Buyisilamu. Yavuze ati abenshi baragifite iki kibazo, ibi ntabwo byemewe na gatoya. Kwambara ekuteri ukumviriza nk'umusomyi usoma Korani hanyuma ukazajya ujya kuri ruku gutyo gutyo ntabwo byemewe na gatoya. Ibi ni nk'urugero rwo kuba wakurikira televiziyo abantu bari gusara imaka ngo ugiye kugusarisha tarawehe nawe ngo uri kubakurikira, ntabwo byemewe. Kuko ibi byose ni ibintu birimo tawari ziba zitateguwe. Ndatanga urugero, uri gusara ukurikira televiziyo umuriro ukagenda, uri gusara ukurikira televiziyo igashya, uri gusara ukurikira televiziyo igahita izima mu buryo butunguranye, uri gusara ukurikira televiziyo iriya sheni uri gukurikira igahagarara mu buryo butunguranye, abonimo igashira. Bimeze bite ibi ngibi? Walidhalika, rero ibi ngibi ni imikino, ntabwo byemewe mu Buyisilamu. Imamu mu Buyisilamu nuwo muri kumwe aho uri, ntabwo ari televiziyo. Imamu ugomba kuba ima umureba cyangwa se uri kureba bari kumureba, bitari mu buryo bugezweho bwa tekinoloji bwo kurebera kuri televiziyo n'ibindi. Nk'uko imamu ugomba kuba umureba ahagaze, ntabwo ari kuvuga ngo uri kumva ekuteri telefone wenda bakaguhamagara, byagenda gute? Uri kumva muri telefone umuriro ugashira muri telefone, uri kumva muri telefone wenda ikakwama, ntiwamenya ibyabyo. Ibi byose rero ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe gusara igihagararo cy'ijoro wambaye ekuteri ngo niwe uri gukurikira umusomyi uri gusoma. Ibi ni amakosa. Wallahu a'lam.